Agnes, ndagukunda kuko yambereye umwana mwiza, wambereye umwana mwiza, wambereye umwana uzi kubana n'abantu. Urukundo umpa unyereka, cyangwa nanjye urwo ngukunda. Se mwana wanjye, hari igihe njya nibaza nkavuga nti: "Ese umunsi wubatse urugo uzakomeza urunkunde?" Amarira menshi, agahinda gakabije Chriss Eazy yatewe no kubura umubyeyi we wa kabiri, ariwe mama we umubyara. Nsengimana Rukundo Christian wamamaye nka Chriss Eazy, ubu tuvugana nta mubyeyi n'umwe afite ku isi kuko bose bahashize. Uyu Nsengimana Rukundo Christian ni umuhanzi wamaze kuba yabura ababyeyi bose nyuma yo gukura mu ngorane zikomeye cyane, aho yabanje kubura se na nyina akaba yatashye. Imana imuhe iruhuko ridashira. Ubundi uyu Chriss Eazy ni muntu ki? Reka turebe ubuzima bwe nyuma yo kurangiza segonderi akajya mu buhanzi kugeza aho ageze ubu ngubu. Musaba niba urugamba rugeze hano, kora subscribe, ukande ku nzogera, ukande share, like, kugira ngo amakuru nk'aya ajya kugeraho ku gihe gatanu. Kandi Nsengimana Rukundo Christian wamamaye nka Chriss Eazy yasoje amashuri mu mujyi wa Kigali. Nyuma yo gusoza amashuri yinjiye mu buhanzi, ariko ntibyaje gukunda icyo gihe kubera ko hari aho yitabiriye ibirori byo kuzamura impano z'abahanzi bakizamuka. Ageze kuri stage, abarimo KNC n'abandi bagabo bari bari kumwe bamubwira ko nta mpano afite, agomba guhindura ibyo ashaka kujyamo akareba ibindi yerekezamo. Chriss Eazy rwose yatangiye arapa, baramuvuga ati: "Have, have, ibyo bintu birimo ntabwo ari ibyawe," ati: "Ntibyagutunga." Aho ngaho yavuye kuri stage ababaye cyane, aragenda. Yagiye abiganiriza nyina, aravuga ati: "Mwana wanjye, humura, uzabona ikindi kintu ukora kandi cyiza uzaba ushoboye." Chriss Eazy ntiyacitse intege kubera ko yarakomeje cyane, ahindura style. Amaze guhindura style, arongera nyine ajya ahantu kuri stage aho yari mu marushanwa. Icyo gihe baramwemera. Bamwemeye, yatashye yishimye cyane, abibwira nyina. Nyina yishimye cyane, aravuga ati: "Ngaho komerezaho urebe ko bikunda." Nyina nawe ntiyabyumvishe ngo abyihorere, kubera ko nawe yahise amushyigikira, akajya amuha amafaranga amwe n'amwe, akajya kwiga gitari, akajya muri studio, akagira ngo nyine yumve ibintu byiwe neza, yumve ukuntu azaba ameze namara kwamamara n'iki. Christian rero yamaze kumenya ko afite impano yo kuririmba, ariko adafite impano yo kurapa. Nuko rero yahise akomeza umurongo wo kuririmba atarapa, aririmba nyine indirimbo za secular ziri aho. Ubundi Chriss Eazy asohora indirimbo ya mbere, abona irakunzwe. Nyuma cyane aza kwishima cyane rwose, ataramira namwe mu banyeshuri bamwe biganaga. Chriss Eazy indirimbo ya mbere yarafashe, irakundwa cyane, mama we arishima cyane. Chriss Eazy kandi yari yarasezeranyije nyina ko azamwubakira inzu apfuye. Nyina apfuye rwose yarabikoze, amwuzurije inzu ya kadasiteri nini kandi mu mujyi wa Kigali. Agire iruhuko ridashira. Uwo niwe Chriss Eazy rero twumvaga, kandi Chriss Eazy usigaye mu gahinda, ariko nta kundi nyine, ubuzima niko bugenda, ni hafi ya twese, niho tuzajya. Nagire iruhuko ridashira uyu mubyeyi, kandi na Chriss Eazy usigaye agire umutima mwiza nk'uko yarawusanganywe, akomeze abane n'abantu neza nk'uko byari bimeze. Ahangaha ni ku Mihanda TV. Kora subscribe, ukande ku nzogera kugira ngo ibiganiro cyangwa se amakuru nk'aya ajya kugeraho ku gihe gatanu. Kandi ndabakunda cyane, muri agaciro kandi duhari ku bwanyu. Murakoze.